Nanjye ntabwo mbizi. Baby, so rero ubu tuvugana nagira ngo nisubirire mu kazi kanjye. Ndashaka kugenda nkagira ibyo mba mpinduye. Nshaka kuba ngize abakozi bakemereza konji kugira ngo ngire ibyo nitaho. Cyane byumva gute ubundi uzanye abarinzi hano? Ntabwo ntugire ikibazo, nta kibazo na kimwe tugifite hano. Ejo nashizeho abantu bagomba kugira ikibazo ufite. Ejo waje warabashyizeho? Ubu ngubu umuntu wese wakwinjira hariya yahita afatwa. Mana, tuje imbere yawe tukweretse ibibazo byose Mana turi gucamo, turakwinginze Mana mu bibazo byose turi gucamo tubinyuremo neza. Kandi Mana ndakwinginze ngo urebe imigambi yose dufite uyihe umugisha, kubera ko twe nk'abana b'abantu ntacyo twakwishoboza. Mana mweretse urukundo rwacu, ndakwinginze ngo uruhe umugisha. Ndakwinginze Mana umubyeyi wa Daniela, igitekerezo dufite azacyumve Mana, kandi ubukwe bwacu uzabaho umugisha. Amen. Amen. Mana ibyumve. Okay. Nta kibazo. Kubera ikibazo? Nzi kumva ugiye kuzaba udahari nyine, cyangwa wa muntu cyagiye usanze gusohoka hano mu nzu mukarwana nyine atazongera akaza udahari. Sofia bitinyuka. Cyaba atagira ubwoba. So rero Chérie. Hey. Namahoro. Azamwara n'umugabo wawe umutwara gusa azajyana, ahubwo ajya kwikururaho nawe umwikurura. Nabonaga uriya mukobwa nta kibazo kirimo umwana. Sawa, azamutwara uzabibona. Umuntu wese wese ko nabonaga yitonze, mbona asengaga. Indaya. Indaya. Amen. Tomorrow brings a brighter view. I am sad, but tomorrow I'll be happy. Wapi ntabwo duhora duserera, nawe niba utwara neza tuzaguma twumvikane. Yego. Warose ngo iki? Araniga hahandi mva ahubwo azakwica, azakwica umugabo we watwaye. Umuntu wigize indaya ukiri umwana ukiri muto ukigira indaya mbi muri karitsiye hose. Aramufite nyine sheri we. None iyo utwaye sheri wundi uba utwaye umugabo w'abandi. Umva abantu bose barabivuga, abantu bose barabivuga. Ni indaya mbi mbiho, ahubwo icara utegereze. Indaya nari. Usenga uri umurokore, uri umuntu wiga mu wa gatatu akigira indaya mbi. Aha, uzagende naho tuzabivuga. N'abagabo b'abandi batwaye n'abagore babo baze nk'uko bazanakudihireyo. Ubwo se aho ujya hose tuba turi kumwe. The pain I feel will fade like a dream when the morning light washes over. Ariko Dani, abakobwa ngo bagiye kuzakwicanira. Bapfukise kandi. Sinzi ngo ufite abasheri benshi. Njyewe Dani abasheri benshi. Umusheri wanjye ntabwo umuzi mwana. Wowe se ko nzi ko mperuka uri kumwe na wa wundi Liliane. Liliane. None se hari aho yagiye se n'ubundi se wenyine? None se Diane noneho. Simani, abantu b'inama mwese mufite ikihe kibazo? Aho nciye Diane, aho nciye Diane uriya mwana ko akiri muto, umwana w'umunyeshuri mwamuhaye amahoro. Aracyari muto se. Kandi maze kubona ko iki kibazo ari ikibazo mwese muhuriyeho abantu b'inama. Oya Dani, tubyemere rero. Wari umunyonzi ariniga ariko wabaye umumotari noneho ngo wabonye za perime noneho nawe. None se ukumva ko perime ari ikihe kintu ushobora guhindura? Ni wowe se ujya ku yindi level, abantu bari hasi uratwibagirwa noneho. Icyo ni cyo kibazo cya nyuma y'ibintu mu ishoramari. Nta level, nta ibyo ntawe biba bihuriye na level. Kubona perime ni ibintu bisanzwe nk'uko nawe wayibona. None se kuyibona bihita bikugira umuntu udasanzwe? Reka nkubwire Dani, tukinyonga ntabwo waza tukagura isaka tukarinywa. None ubwo habe n'icyayi none ngo aha. Ibyari bya kera, byari bya kera kandi mpamya ko byarangiranye n'igihe cyabyo. Nyine wageze mu yindi level utwicaho. Reka mbivuge gutya. Dani wa kera muzi wirirwaga muri biriya byose ntabwo ari wowe ubu ngubu. Abantu babiri batandukanye. Ariko nawe ngo wagiye kukwicana nawe wagize mu yindi level. Ibyo bintu nta bihari mwana. Nkuko nguko ubyumva nanjye niko mbyumva. Nacyajya ariko wari ubizi ko utari ushobotse. Nakubwiye ngo byari bya kera. Kandi biriya namaze hashize imyaka 3 mwana. Ingeso kipfanyiro yapfuye na. Tuvuga ko usigaye uri pasiteri. Aka kanya bibaye ingeso nyine kera. Ni ingeso none se twamenyanye 2000 na kangahe? 2012. Kabaze niwe wabinjyanyemo none ngo waba warabyibagiye gute? Wabyizirinzemo nyine ubwo uracyabiharaye. None se nanjye ngo nabadiyakoni mbabarira ntabwo nabitinyuka. Yasa abana bo kwa pasiteri kandi namwe mwigirira karimwe baba ahubwo. Aho mva noneho njye nandi wo kwa pasiteri. Wowe noneho warabonye n'amafaranga. Biriya byari kiriya gihe nawe ngo uzobona n'ubukene. Biriya kiriya gihe. Ngo amafaranga yaraje, usigaye uryoshye, ngo usigaye witonda. Nta cyahindutse. Nta bwitonzi bwa kera kugeza n'ubu ngubu cyahari. Hasi nizere ko turabona ukajya kubonamo agacupa dore n'iki n'iki. Kandi nari aho nkubone niho ngufatira. Ikibazo gusa. Ariko ubundi reka nkubaze ikibazo. Umutima wawe n'icupa ni iki kiri mu kindi? Ega mani aho nkuye ubundi kakana. Umutima ubu ewana uri soba. Ndumva ushaka inzoga. Ahubwo utanga kuko ari bukaba. Wenda nka tubiri datubire. Ni mama y'Imana muzashya. Oya yo. Sha wakijwe ibyo karungu. gushya byihorere. Wakijwe karungu. Ibyo gushya byihorere wowe ume ungurire nimfa mfe. Hari ikindi. Okay, nta kibazo. Rimwe ryonyine. Oya rimwe ryishe umugabo wenda nuko narabo ariko rimwe ryishe umugabo tubiri. Okay, tubiri. Ariko ibintu uriya mwana umubare mu mureke. Cyari muto. Ngende umunyeshuri uzi ko mwiza tumuntu yaba. Wa depression. Ese nari mu depression yakwicara. Uvuga uriya mwana ukiri muto. Ibaze umwana akumva karitsiye yose niyo kuvuga mwamwihaye. Abagabo aho nciye Dani. Reka tuvugishe ukuri nta ndi urivugira ubusa ku musozi. Nakubwira neza we ntutayizeye. I'm sitting in the quiet with the weight on my chest. The tears fall slow, I just need some rest. The night feels heavy, my heart's a little sore, but I know the sun will knock on my door. I am sad. Ahubwo nari nibagiwe nk'inkwaye phone yawe. Ntabwo nari ndi no kubyibuka neza. Bimeze neza se? Muvuye he mwese gusyaga? Amakuru diya. Ni sawa. Abo bose se bavuye he? Hano twakweretse. Diya, bitese? Sha, ni sawa. Za gahunda ze zimeze? Sha, jya mu rugo, ndaje turabiganiraho ubu ngubu. Sawa, bye. Sawa, nabi ni sawa. Abana bakaritsiye bose. Bimeze bite? Bariya wibitaho. N'urungano. Ni utwana nyine Ese tw'uducuti twawe. Shawe, ibi ni ibiki wikoreye? Ntabwo ubona ko byashaje? Si byo nawe koko. Inshuti yawe ntabwo bajya guseka, reba ibintu by'umwaka ushize pe. Urirwa ubitindaho se? Njye rero ntabwo nkita kuko uko abantu bandeba. Ariko uba ugomba gusa neza. Mba ngomba gusa neza, ndabizi. Ubu hari ikintu nari bagiye kukubwira ko inama haze pe, ndahaze bishoboka, ku buryo numva ko bigeze aho nshaka kuba nakimuka. Ese mbese ubwo uraza kubigenza ute? Erega uracyari umunyeshuri. Ndabyumva, ndacyari umunyeshuri, ariko sinzi nimba, sinzi uko bizagenda, sinzi inzira izabinyuzamo, ariko ngomba kwimuka. Amagambo ari aha ngaha ngo nsigaye ntwara abagabo b'abandi, ngo nsigaye ngira ute. Niyo mpamvu rero ndi kukubwira ko nabihaze. Ariko nizere ko ibyo bintu atari byo. Ase wowe ukunze inzu Ibaze uri ko kumbwira ubinsanga nawe? aho mbona. Ntabwo ibyo bintu nanabitinyuka. No mu bintu njya ntekereza, ntabwo natinyuka icyo kintu, kuko ndabizi iwacu badusize turi abana babiri. Ntabwo ibyo bintu rero nabitinyuka kubikora. Mwana wa mama, niwowe nsigaranye, ntuzantera agahinda. Ntabwo ibyo bintu nabikora Ni wowe rwose. nduhira. Nyizera, ntabwo ibyo bintu nzigera mbikora. Aha, ariko uze kunyibutsa mu cyumweru gitaha ubihindure. Nta kibazo, ndagerageza kubihindura. Nta kibazo, ndakora ibishoboka mbihindure. Ugire byibuze ujye uba uri gusa neza mu bandi mu ishuri, bajye bereka no kuguserereza. Wowe ntabwo bigutera ipfunwe? Njyewe bitewe ko nzi neza aho n'ubuzima tugenda hasi z'ubuzima uko bigenda. Reba, mbere wari umunyonzi, mu nyuma bivamo ujya mu kandi kazi. Rero mbere nibwo wabonaga amafaranga kandi ukabona amafaranga ya buri munsi. Rero ntabwo nari kuvuga ngo ngiye kukwaka amafaranga mu bintu bitari ngombwa. Rega byose nkora ni wowe nduhira. Ahubwo ko mperuka warabonye permis, byagenze gute? Permis narayibonye ko ntabwo ndajya kuyizana. Okay, amahirwe masa nyine. Ya, akira runo rufunguzo. Mu rugo barampamagaye, urabizi ko muri karitsiye hamaze kuba abajura benshi, akira batakwiba. Okay, urakoze cyane, nta kibazo. Bye. Sawa, ntarebe. Ntabwo ndajya kuyizana. Ntabwo urajya kuyizana? Eh, ariko kuba ihari ko irahari, ntubigire ikibazo. Yego, okay. Narabikoze, narabitsinze, igisigaye ni kujya kuyizana. Nta kibazo. Wenda igisigaye no wenda ni ukuba twahishishemo ababyeyi bacu badahari, ariko nanjye nkwijeje ko ntabwo nzigera ngutenguha, ntabwo nzigera ngutenguha. Nzagerageza ibishoboka byose, nanjye nzaza ibyo uzaza umfashamo, nanjye nzaza ngufasha nk'umukobwa mushiki wawe. Ntabwo nzigera nkukoza isoni. Mbese ahubwo Eh, ntabwo nzigera ngukoza isoni, ntabwo ibyo bintu bizigera bibaho. Ibyo nyizera mbese. Yego, sawa rero, ariko mu bintu ukora wite ku masomo. Ibyo by'amagambo y'abantu b'inaha uyareke, sibyo? Uracyari muto, wige, nyuma yo kwiga uzahita uhava. Yego. Ubu ntabwo nagutwara kuko naba nkutesheje ishuri, kandi kujya gushaka ikindi kigo biragoranye, ushobora gusanga bijemo gusibira ukareba ugiye gusoza, sibyo? Sawa, ita ku masomo. Maybe I'll laugh for no reason at all. Maybe I'll dance down the nearest hall. Hope it's still a flame, and I know joy will call my name. I am sad, but tomorrow I'll be happy. These clouds won't last, they'll drift away from me. The pain I feel will fade like a dream when the morning light washes over me. Every night's just a chapter turning. Every tear is a soul still learning. And though I'm low, I still believe there's a brighter sky waiting for me. I am sad, but tomorrow I'll be happy. This heart will heal, I'll set it free. The dawn will rise and I will too. Tomorrow brings a brighter view.